gutandukana na Irene bihagaze bite? Uko bihagaze nyine like bihagaze ni kuno bibaye bihagaze bakizamuka. Oya ndibaza ko nkorana nabo n'ikimenyimenyi na Neri yicaye iruhande twarakoranye n'abandi bitaraza turi inshuti turahura uko nyine uko indirimbo zimeze iyo muhuje murayikora. Ntabwo ndi bubasana ibifunga ku buryo nakwanga gukorana indirimbo n'umuntu. Ahubwo ariko nta n'ikintegekera gukorana indirimbo n'umuntu ntabishaka. Nuvuga ngo harimo n'akantu k'uburenganzira bwanjye ntimukibagirwe. Urifuza ibikoresho byiza cyane by'ikoranabuhanga kandi byuje ubuziranenge, gana Active Technology Company Limited cyangwa se ATC, dore ko hano bagufitiye imashini z'ubwoko bwose, desktop na laptop, Cisco switch ndetse na Cisco routers z'ubwoko bwose, amaserveri, amaprinter, amaprojecteri, network cables, wireless adapter, amayekuteri meza cyane, RAM za mashine zose n'ibindi byinshi bitandukanye. Muri ATC kandi banagusanira ibikoresho byose byawe byangiritse maze bikongera bikaba bishya. Akarusho noneho uguze byinshi bayimugereza habijyanye na installation igakorwa ku buntu. Active Technology Company Limited baherereye mu mujyi rwagati ku muhanda w'amabuye uri imbere y'inkuru nziza munsi ya La Poche Hotel. Reka dutangire press conference yacu, dutangira dushimira abanyamakuru batandukanye n'ibitangazamakuru bakuriye baje bahagarariye hano muri press conference. Ni East African Party ku nshuro ya 14, dushimira abafatanyabikorwa Mutsi, Burarirwa, Mark, dushimira Parking, turi kubona umuvandimwe manager, dushimira ndetse na Bank of Kigali, ndikubona umuvandimwe hano, tunashimira ndetse na Like all the way from PK Arena, tunashimira abahanzi bose bazagaragara muri East African Party ku nshuro ya 14. So turi hano kugira ngo tuganire, ariko nanone turi hano kugira ngo twumve impamvu y'igitaramo, ndetse n'uyu munsi tukaba twishimira ko ari abahanzi b'abanyarwanda bagiye kugaragara muri iki gitaramo. Ni nayo mpamvu tudagomba gutangira press conference yacu, ahubwo tugomba tuyitangirijwe na Mushyoma Joseph, the CEO, the founder of East African Party. Bakoze raki tubanje kwisegura gato mu gutindaho gatoya kuri press conference. Hari abaje bavana byatandukanye, hari imvura bagenda bagenda mu buryo bwihuse, gutindaho gatoya tubanje kwisegura. Nk'uko raki yarabivuze, ni East African Party ku nshuro ya 14, ikaba irimo abartiste b'abanyarwanda. Ntabwo mbarondora bose murabazi. Tukaba mbere ko dutangira dushimira abafatanyabikorwa bacu, harimo Mutsi, Burarirwa, hakaza PK Arena, hakaza na Parking, akaba twatangiranye urugendo tuzanarusozanya, hakabamo na RBC. Namwe kandi manje kubashimira cyane kuza kwifatanya natwe muri press conference. Ni by'agaciro cyane ko turi kumwe namwe aya masaha, mwagombye kuba muri mu bintu byinshi bigiye bitandukanye. N'abatindiye twahita dutangira straight. Okay, kugira ngo bigende neza turajya twakira ibibazo bitatu kugira ngo dukoreshe umwanya neza, kandi turakora press conference yacu minota nka 20 kugira ngo utaza kubangamira abandi mwenda mu kazi kandi mufite. So turatangira na Nuri wamanitse bwa mbere, hahita hakurikiraho hakurikireho na Janvier hano, ubwo abandi turahita tubafata 1 2 3. Reka dutangirane. Murakoze cyane. Yitwa Mwere Jason, umunyamakuru wa CNB. Ambaye shingiro Mushyoma Joseph kuba akomeje guteza imbere music nyarwanda, aho yamaganye abahanzi bo hanze y'isi, akaba akomeje kugira ngo ntabwo namaganye, sorry, ntabwo namaganye, kuze nabi, pardon. Murakoze cyane. Ikibazo cya mbere nshaka kubaza Riderman, nk'umwe mu bahanzi b'abalegend uyu munsi twubaha mu Rwanda kandi ufite izina,
uyu munsi kuba ugiye mu guhurira urubyiniro rumwe na Afurika cyangwa se na ukaba nk'abahanzi bagize inkuru z'abahanzi ugiye kwirebera ibintu bya umuhanzi ufite aho umaze kugeza umaze kugira icyo wakuza cyangwa kuba ufite icyo umaze gushyira mu muziki w'Inyarwanda murakoze cyane. Murakoze ku kibazo cyiza cyanyu. Buri gihe biba ari ibyishimo ngira ngo ku bantu bazi Riderman kuva kera ndagiye nkorana n'abahanzi bagitangira umuziki rero na n'uyu munsi hari benshi tugikorana, ni ibyishimo rero ngira ngo abenshi muri aba ngaba tuba tunahura dusangira tuganira duhurira mu studio cyangwa se mu bindi bikorwa, so biba ari ibyishimo buri gihe kuba turi kumwe n'abajene. Ntekereza yuko uko mu bihe byashize twagiye tubenspira ari nako n'uyu munsi nabo batwenspira. Umuziki ni nk'indwara turanduzanya, so ni ibyishimo cyane kuba turi kumwe nabo. Yego uruhare cyangwa se n'itafari ashyira ku muziki wacu akatweza ko n'abanyarwanda bakora ibintu birenze. Nyuma y'aho Diamond afite gushyira Israel Mbonyi akuzuza arena bigahita bitwereka ko n'abanyarwanda burya babikora. Ubu ndakubaza umwe mu bari batanze Israel Mbonyi ubutumwa ko harimo kubona hahiye kuri ya mugore, hanyuma ndabaza ku bijyanye n'ibiciro byo kwinjira muri South African Party ni 5,10,15 ntibase n'akantu mbona ni wahaye abantu cyangwa nuko ari abanyarwanda bagiye gutarama bonyine niyo mpamvu ibiciro biri hasi. Hanyuma ikindi kibazo East African Party ni ku nshuro ya 14 experience imeze gute? Hari izindi event wagiye utangira zirimo nka Guma Guma zikaba zitangiranye, ariko East African Party ikaba ijyanye ku nshuro ya 14 experience imeze gute? Hanyuma indirimbo abantu bakire gute iri kuri platform kandi yawe ni make indirimbo yagasigiye y'ishusho umwaka wawe wagenze. Gaki babaze twita dusubiza vuba vuba. Nibyo n'ubundi nari navuze, ariko urumva nyine nari navuze ko twafata ibibazo bitatu icyarimwe kugira ngo bigende neza, ariko wenda gisubize ubundi tuhita duhera kuri Janvier, harakurikira wundi uzamura akaboko cyane bro kugira ngo nabibone ko wabatanze na babiri, ubwo tuye duheretse bigatora. Okay, warubaje ku Cyambonyi yaranezerewe, yari indoto ye ayigeraho, natwe nk'abanyarwanda kandi twarabyishimiye cyane. Warubaje kuri experience imyaka 14, ni urugendo rwabaye rurerure rwiza, rurimo imvune, rurimo ibyishimo kandi rugikomeje. Ikindi warubaje ku biciro, ibiciro urebye ntabwo biri hasi, ni ibiciro bijyanye ibyo biciro urebye niyabaye muri 2019 niko ibiciro byari bimeze na mbere yaho, ntabwo twize tubihindura. Ntabwo ko dufite abahanzi b'abanyarwanda, ariyo mpamvu nuko ari byo biciro tubona bibereye kuri South African Party n'ubundi ntacyo twahinduyeho. Ikindi ni cya wese. Brother, izi microphone wazishyizeho zose byadufasha kuko ntabwo wamenye iri buze kuvuga cyangwa itari buze kuvuga. Urakoze. Merci. Ikibazo cyawe warubajije kuri Bayishudo, ni indirimbo yagenze neza, abantu bayakiriye neza, na EP yanjye muri general nkuko wabivuze nayiswe n'umwaka. Navuga ko byari ikintu very positive na ikintu kiri negative na kiri. Merci. Akoze, Janvier.
makuru y'Abanyarwanda. Ibibazo cyanjye cyari kuvuga garagaza kwishe ndetse n'akazi n'abantu 12 umunsi zituma tubona 11 nuko FC ari mu niba nibeshye ndagira ngo duhe graph y'icyo desa akavuga hari umuntu ibaje icyemezo cyoroshye n'amaze kugurisha amayinite arenze 5,000 uze kuzamura hanyuma batiri James ndetse na Bruce icyemezo iyo yafashe cy'uko bino bitaramo bya East African Party hariho abahanzi ko mu Rwanda murakoze. Ikibazo cyawe warubajije kujyanye uko ngo uko ibyo byemezo bifatwa byo gusubika ibitaramo. Ndashaka kubanza gukosora aho ngaho gatoya. Twebwe twakira ibitaramo, so guhitamo cyangwa kuyikansoringa ntabwo bituvaho, biva kuri promoter. So uko twe tuba duhagaze, yego ntabwo tuba tubyishimiye, natwe tuba twabafana, tuba dushaka kwakira abantu, ariko iyo bibaye mu kazi kose hari imbogamizi zijya zibaho. Mu gihe byose haba hari n'iyo twateguye case. Hanyuma ugiye kuri ku mbuga ya ticket, wavugaga ku bijyanye n'amatike amaze kugurishwa, iyo ko n'amabwiriza yaho basobanura neza uko bigenda iyo cyasubizwe cyangwa cyabaye cancel. Hanyuma nuza gushobora kujyaho uruze kubona ko hari amabwiriza ajyanye buri mufana aguze itike hari uko bizagenda. Nimba ashaka kuyihinduza hari uburyo azanyuramo ngo abikore, nimba ashaka nawe gusubiza amafaranga yiwe hari uburyo nabwo buhari. But icyo byemezo ntabwo twe tubifata, twe turakira. Murakoze. So iki kibazo rero harimo n'akantu kari tekinike mo hagati. So iriya myanya wabonye ni imyanya inyuma stage nta bantu bahicara. So that ni ukuvuga ngo imyanya iba yateganyijwe kugurishwa yose yagurishijwe. So reka nkwereke ikibazo cyawe kugira ngo bigende neza, kubera ko wenda Joseph twatangiye kwakira ibibazo hatagize umuhanzi uvuga ikintu na kimwe. So abahanzi bose reka bagire icyo bavuga kuri iki gitaramo cya East African Party, kuko byagorana kuvuga ngo abahanzi bose hari umwe ushobora kuvuga ati wenda yansubirije. So reka twumve icyo bavuga kuri iki gitaramo and then tuhita tugenda no ku bindi bibazo, kandi dusigaje ibibazo 8. None se twavuganye iminota 20. Hari abavandimwe bambwiye ngo bafite akazi, reka nabo tububahira akazi kabo bafite. Thank you so much Lucky. Thank you so much kubwo kumpa uyu mwanya kugira icyo mvuga kuri iki gitaramo. Kwanza by'agaciro kuba nicaye ahangaha n'aba big men bose, ni ibintu byahoze mu nzozi zanjye. So I'm very happy today. Nakoraga nifuza guhura nabo. Gitaramo tukiteguye fresh, ibintu ni big pull up Monday. Njyewe noneho ko nzaba nangabizinze video ya mbere y'umwaka mu njyana ya hip hop. So izaba ari umunsi wa big pull up kuri jewe, nzaba mfite ibyishimo. So bivuze yuko stage yanjye igomba kuba ari big pull up. So ku cyumweru izaba ari Sunday, tariki ya mbere nitega ibintu birenze jewe n'abahungu big time. Much respect. Murakoze cyane. Nanjye nta kindi navuga mbere yo gushimira. Ndashimira AAP, ndashimira media muri rusange. Nanjye byahoze ari inzozi zanjye kuba hari ibintu byinshi nyine biri kumba muri uno mwaka, byahoze ari inzozi zanjye, hamwe no kwicarana n'abantu nyine nahoze mfata nk'aba role models banjye. So ni ibintu byiza cyane. Hanyuma
umunsi wo ku cyumweru nanjye mwiteguye fresh, vocals zimeze neza, indirimbo, ibintu byose ni hejuru cyane. I can't wait to be there. Murakoze. Ndabanza gushimira EAP na media muri rusange. Nanjye igitaramo nkiteguye igihe kirekire, kuko njyewe najyaga ndepetera ibintu nk'ibi ntazi ko bizanaba, so babishyize rero noneho mu buryo bw'imikorere. Ubu noneho nditeguye, nifuza kuzashyira ibintu byose nakoze na mbere y'uko iki gitaramo gitegurwa. Bizaba ari byiza cyane. Murakoze. Murakoze. Ndabashimira mwebwe umwanya wanyu mwafashe mukaza hano na EAP kudutekereza nk'abahanzi b'Abanyarwanda gusa gukora iki gitaramo. Ku ruhande rwanjye njye niteguye neza, show izaba ari on point. Ndashishikariza abantu kuza kugura amatike, kuza ari benshi, bizaba ari fun. Murakoze. Murakoze. Iki ni igitekerezo cyiza cyane kuba iki gitaramo kigiye gukorwa n'Abanyarwanda gusa. Ibyo ni byo gushimirwa EAP, tukanabasaba ko n'ibindi bizaba iby'Abanyarwanda kubera ko turarenze. Ibintu abandi bakora natwe twabikora, uretse na EAP n'abandi bose babirebe, hanyuma tugasaba abafana bacu bari kureba ibi biganiro koko kuzagaragaza niba imbaraga dushyiramo bazibona. Murakoze. Murakoze cyane. Ndabanza gushimira itangazamakuru ryaje uko ringana, gushimira EAP yafashe initiative yo kuvuga ngo badukoreshe turi Abanyarwanda. Mu by'ukuri ku munsi nk'uriya abantu bose baba biteguye kwishima. Dutegereje abafana bacu ko bazaza, uko Bruce yarabivuze. Turabararikira kuza kubatubwira kuko ni mwebwe mubageraho mbere yacu byihuse. Batubwire bazaze, duhinyuze n'abatekereza yuko wenda bidashoboka, kugira ngo n'abandi babonereho, nk'uko hari ugeze kubikomoza ko Israel yujuje arena. Byahise bigaragara ko bishoboka ko n'Abanyarwanda babikora, ariko dukeneye imbaraga zanyu kugira ngo koko nyine bikunde, imbaraga z'Abanyarwanda babyumva. So mubatubwiye. Murakoze cyane. Igitaramo tukiteguye neza, tuzatanga ibyo dushoboye kandi neza ku buryo bwose bushoboka. Murakoze. Murakoze cyane. Ngira ngo kimwe na bagenzi banjye bambanjirije, ndashimira Bubu na EAP ku muhate badahwema kugaragaza, imbaraga badahwema gushyira mu kuzamura umuziki nyarwanda. Ngira ngo nicyo gitaramo cyonyine mu myaka ishize hafi 10 n'ingahe kitigeze gisiba na rimwe, kubera yuko bakomeza gushyiramo umuhate, kandi buri gihe haba harimo abahanzi nyarwanda. Ni ibintu byo gushima cyane. Tugashimira na Bralirwa itarahwemye kugenda isapotinga kino gikorwa. Tugashimira n'itangazamakuru ridahwema kutuba hafi mu kuzamura umuziki nyarwanda. So icyo twasaba Abanyarwanda, icyo twasaba abafana bacu nuko bazaza bakifatanya natwe ku munsi w'ubunani, tugataramana tukarya show. Murakoze cyane. Tubitaye. Murakoze. Igitaramo nanjye nyiteguye neza, by'umwihariko nashimishijwe na memories zanjye East African promoters bagaruye. Nishimiye kuzagera gura ku rubyiniro n'abasaza twirukankanye imihanda myinshi cyane guhera muri za Guma Guma, none twongeye gura ku rubyiniro, ubwo ni ukuruturitsa. Ikindi gishimishije kubona the young sisters and brothers tugiye kongera guperformingana. I'm telling you, nabo ndabizi ko biteguye, will give our best. So performance zo n'ubundi ni nka Guma Guma, n'ubundi bizaba ari fire, ntago ari imikino, bizaba ari sawa cyane. Hanyuma nyabuneka abasha kuza kureba izi interview turi gukora, amagambo turi kuvuga, nyabuneka muze mudutera iteka. Igitaramo natwe tuzaba ibyo dushoboye, kuko ntago East African promoters ari impuhwe yatugire gusa gutoranya Abanyarwanda nkuko tubishoboye. Ubwo rero dushaka kwerekana ibyo dushoboye, nyabuneka muze mudutera iteka. Murakoze. Murakoze cyane. Nanjye nditeguye cyane. Ikintu cya mbere ndashimira EAP kuba harimo umukobwa urenze umwe mu gitaramo, byaje byanshimishije cyane. Ndashimira na the media. Thank you.
ndashimira na media muri rusange kuza kuduha umwanya. Ikindi I'm very happy nanjye to be on the same stage with n'abantu nakuze ndirimba indirimbo zabo. Ibintu byadanje kuri twebwe, bivuze ibintu birenze. So yeah, dutegereje our fans n'imbaraga zihuje. So we just want to see them baje kudushyigikira natwe. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Ngiriwe ariko umuhungu wanjye Timini, ni ukuvuga ngo njyewe byanshimishije kuba naragiriwe icyizere cyo kuba ndi muri iyi show. Mbere na mbere ndashimira media kuko iri mu byatumye mba ndi hano kuva kuri Toto n'izindi zitandukanye na za Bucuri. Kandi nkaba nishimiye ko ngiye kuza muri EAP noneho nk'umu solo artist ngiye guperforminga ku giti cyanjye, kuko niheruka nari ndimo ariko nari ndi kubakinga gutera Knowless, big up to her, nawe yamaye icyizere cyo kumubakinga. Ni ukuvuga ngo rero ndishimye cyane kuba ngiye guhura n'aba legends twamaze igihe kirekire tubona, cyane cyane ko nubwo turi gukora ibi byose imyaka yacu nyine ibikiri mikeya, so biba ari by'agaciro kuba ndi kumwe na Platini na King James na Bruce Melody n'abandi batandukanye. So urumva ko nanjye bimereza icyizere ko rimwe nanjye nzagenda muri Brabus kabisa nk'umusaza. Bruce Melody murakoze cyane. Murakoze. Actually byinshi babivuze, nanjye no gushimira, ndashimira EAP, ndashimira media yose muri rusange dusapotinga. Ikindi navuga kuri show, Imana nibidufashamo ibyo twapanze bikagenda neza, kuko ari byiza twabateguriye, ntabwo ari ibibi. So natwe turi tayari kubahiriza show. Ikindi ndishimye cyane nyine kuba ngiye guhurira kuri stage imwe na bakuru banjye mu muziki. Murakoze. Alright, so dutangire hano reka dufate ibibazo bingahe? Bine na hano bine. 1, 2, 3, 4 kubera ko nawe uzamuye wa gatanu. Na hano reka dufate ibindi. Ariko tugire vuba kugira ngo abavandimwe bafite akazi tutabicara akazi kabo. Thank you. So dufate bibiri kugira ngo dukoreshe umwanya umeze neza. Ndashaka kubaza Ingenzi, ni gake usigaye ukora umuziki, ni gake abantu bakubona mu bitaramo gutya. Ntabwo utekereza ko bishobora kuzatuma abafana bawe bakubura cyangwa bakuvaho bitewe n'uko batakubona mu bitaramo? Ikibazo ni kuri Bruce Melody. Ni umwe mu bahanzi beza dufite, ariko ku bijyanye na stage yawe akenshi ntabwo ikunze guhinduka. Iyo ufite bande mujyanisha fresh, ariko nta yindi change tubona kuri iki gitaramo. Ubwo twitega iki, cyangwa ni December ubundi uzadukoma buri bisanzwe gusa? Hanyuma akandi kantu basorezaho ni kuri NIYO BOSCO. Mu minsi ishize watandukanye na management, kuri ubwo bihagaze gute? Hari inkuru zakwerekezaga muri Pictures, hari inkuru zikwerekeza i Burayi, muri Amerika n'ahandi. Kuri ubu bimeze gute imikorera NIYO BOSCO? Murakoze. Murakoze. Yitwa Joshua, nkorera Hadimanzi, mfite ibibazo bikeya nshaka kubaza abantu bari imbere yawe. Ikibazo cya mbere ndakibaza umuyobozi wa EAP. Kimwe mu bintu byatumye igitaramo cya Israel ngo kiba successful ni ukugurisha amatike ari hard, asanze abantu mu nsengero no mu bindi. Kimwe mu bintu tutigeze tubona mu bindi bitaramo byari bimaze iminsi. Hari system ebyiri, old system twakoreshaga mbere zo gucuruza amatike aprintinze, na system igezweho yo gucuruza amatike online. Hari uburyo buhari bwo gucuruza amatike y'iki gitaramo, hard copies, hari amasite azacururizwaho, ni ayahe nizo kuyatubwiraho. Ikindi kibazo nacyo wenda kukitubwiraho, nyuma yo kubona amafoto ya Davis yacanacara ntawe twabonye, aracyaryamye cyangwa se hari ndaza gusaba ko uze no kudusubiza kuri iki ngiki. Live music ni kimwe mu bintu bijya bigora abahanzi kugira
connection yabo na audience yabo cyane bamwe bafite injyana zigezweho muri ino minsi ntari buze kumenshoninga ariko se kino gitaramo tuzongera kubonamo abahanzi baperforminga live nk'uko byari bisanzwe mu bitaramo bya EP byatambutse uraza kukitubwiraho. Ikindi kibazo cya nyuma ndakibaza abasore abagabo bamaze iminsi muri ino music ndavuga Bruce Melody, King James, Riderman na Platinum P. Mwabaye muri Guma Guma, mwabanye na Mishoma Joseph mu bihe bitandukanye. Ni amahirwe yo kugira ikintu muvuga kuri Mishoma Joseph ubu imbere y'itangazamakuru. Umwe muri mwe uko muri mwese buri umwe araza kugira umwanya ufata ijambo ry'ikintu avuga kuri ubu n'umwana mwabanye muri nibyo murakoze cyane. Reka tubanze dusubize bino kugira ngo tutavanga abantu babajije. Reka duhere ku bibazo bya mbere ubundi tuhite tuza no kuri NIYO BOSCO ndetse tuza no kuri Bobo. Yarabajije ko ntajya ngaragara mu bitaramo cyane, nabyo bijyana n'amahitamo, ariko navuga ko ni byiza ko n'ikibaye byibuze ngaragara kandi ngatanga icyo nshoboye. So nakubwira ko rero batazamvaho, abafana banjye ntabwo bajya bamvaho. Urakoze cyane. njye yambajije ko atakijwe n'igisubizo cy'umusaza. Mwese hari ubwo mwabonye baragiye bamugana. Njyewe rero yarambajije ngo njya mbakomagura ntahindagurika, ndi old ntabwo mpindagurika, ariko abashaka kureba icyo nzahindura nibaza ko ibintu byanjye bidasa nk'uko bize, kubera ko uko byari bimeze mu mwaka ushize ntabwo ariko bimeze uyu munsi. Hanyuma rero abifuza kureba ubwo icyo twahinduye ubu ni igihe cyiza cyo kuza, niyo mpamvu nziza yo kuza kugira ngo barebe icyo twahinduye. Murakoze. Yes, NIYO BOSCO. Murakoze. Yamaji ngo nyuma yo gutandukana na Irene bihagaze bite? Uko bihagaze nyine like bihagaze. Bihagaze ni kuno bibaye bihagaze. Ikindi kuri Kickers ntago sinzi ikimenyetso wenda wabonye kigaragaza ko nkora na Kickers, ariko hari inshuti kwa Claude ni umwe mu bantu bakorera Kickers. We ni inshuti yanjye rero sasobanuye Kickers yose ko yo ni label. Tuba twazanye rero bari kumfasha muri bimwe byanjye bigiye bitandukanye. Ibindi byo kujya i Burayi cyari byose ikintu cyatujyana i Burayi ni cyiza, Imana nabyo yadufashije twajyayo tugakora ibintu byatanje. Akoze. All right, so Joseph. Wabaje ku ticket ziri hard, turimo kubitekereza ariko ubu ngubu ziri online. Ubaza icyo umuntu uri gucaracara, yari yabitubwiye mbere, tunabiganiraho umwanya munini tumubaza niba azabishobora. Atubwira ko afite performance kuri 31 kandi bari barayisabye mbere yacu, turabimwemerera, atwizeza ko azaba yagarutse. Ubwo twanze kumwima ayo mahirwe ko yatweretse inzira zose yakoresha kugira ngo abe yageze mu Rwanda ku itariki ya mbere, azaba hari hakiri kare. Ikijyanye na live music, n'ubundi show izaba live, izaba ari playback. Bivuga ngo uko dusanzwe tubikora niko tuzabikora n'ubu ngubu. Murakoze. Yes, arakoze cyane. Tugerageze dukoresha umwanya mutoya kugira ngo hatagira umuntu turibuze nyine kubangamira. So Jihad, uyu muvandimwe Dread ndetse n'uriya ari wabaza mu bibazo rimwe kugira ngo uruhande tuvemo tuhite tuza muri uruhande narwo dufite abandi batanu. Harabanza umwe, babiri, batatu, bane, batanu, batandatu, dane. Ikiyo batasubije ninde? Inde? Ikibazo nyine dufite ni kimwe. Iyo utavuze izina man ntabwo umuntu ashobora kumenya uwo wabajije. That's the problem. Yabajije abahanzi. Uwuhe nyine urumva nyine uko ari batatu. So bagomba kuvuga bose. Okay.
Nice, it's fine. Abajije ikintu cyiza ni n'amahirwe tugize wenda Bobo akenshi duhurira no mu kazi wa mugani twese tuvugana ibijyanye n'amafaranga n'ibindi ariko ntitubashe kumubwira uburyo tumushimira. So njye mfashe umwanya imbere y'itangazamakuru ngushimira mbikuye ku mutima ko ari ahantu hanini wakuye umuziki naho maze kuwugeza uyu munsi kugeza ubwo haje kubaho iki cyemezo cy'uko noneho ushobora kuririmba abanyarwanda gusa muri iki gitaramo kiba ari kinini. N'ibyagumaguma byabaye nubwo wagiye ubitegura. So navuga ko aho tugeze ngewe ku giti cyanjye nk'umuhanzi hari aho ibyo bihembo byose yaba gumaguma yaba East African Party naririmbyemo hari aho byamvanye nk'umuntu naho byangejeje. So nagushimiye cyane kandi komeza aho ngaho komeza udufashe gutera imbere. Thank you. Murakoze. Murakoze. Njyewe mpura na Bobo bwa mbere byari mu 2012. Umuntu watumye mpura nawe ni Clement. Ubwo nabanza gushimira Clement ko yabaye ikiraro kingeza kuri Bobo. Ubwo rugendo rero narugendanyemo na gahunda zose yateguraga muri icyo gihe duhereye muri Guma East African Party iwacu na muzika kugeza kuri Kigali Fiesta iheruka. Ntabwo natinya kuvuga ko uyu muntu yampaye ku gafungo pe. Umuntu yampaye amafaranga ndamushimiye narakoze ariko nawe yarampembye kandi twabanye neza muri urugendo. Ni umuntu w'umugabo n'uw'agaciro muri industry twishimiye kuba tumufite. Murakoze cyane. Mu ijambo rimwe navuga ngo Bobo ni inkotanyi. Yarwanye urugamba runini cyane kugira ngo umuziki nyarwanda uve ahantu hamwe ugera ahandi. Turacyafite urugendo nibyo ariko yashyizeho nta nubwo ari itafari n'amatafari menshi cyane ku iterambere ry'umuziki nyarwanda. Mpura nawe bwa mbere ndumva byari muri 2009 irangira. Kugeza uyu munsi ibyo yagiye akora ibyo yagiye avuga ni umugabo w'ijambo ni umugabo icyo yemeye aragikora icyo adashoboye nacyo ntabwo agikora. Antuka yagaragaje ubukotanyi mu kurwanira iterambere ry'umuziki nyarwanda. Ku bantu bategura ama awards numva uburyo batari bamuhereza igihembo runaka cyangwa tuzabyikorera natwe nk'abahanzi tumushimire kuko yarazimaze. arabikwiye kabisa. Mu magambo make ni umuntu w'umugabo cyane n'umuntu ngira ngo mwese mwabihamye. So turagushimira cyane umupapa. Nanjye ndunga muri y'abandi nkuko Bruce yarabivuze. Bobo yaduhaye amafaranga kandi cyiza ntabwo ari twe bahanzi twenyine n'abanyamakuru banza baryaho ntubona. Ubwo rero urumva ko ni papa muzika ibintu byacu yabidufashijemo twese. Ahubwo dukomeze tumusabire imigisha akomeze aronke natwe aduherezaho. Icya kabiri uko yampaye ashaka yananyongeza. Alright, so Jihad, my brother here, na hariya turi batatu kabisa duhita tuzana hano nabo tubaha agaciro. Murakoze nitwa Jihad nkorera B+ ndetse na CD. Ndashaka kubaza ibibazo bibiri akandi n'agatekerezo ndibuze kuza gutanga. Kubera iki ni iyihe mpamvu mu bantu 12 hagaragaramo abakobwa 2 bonyine? Gender kuki tubahirijwe hano? Hanyuma ikindi kibazo cya kabiri ndabaza Bekarina kuki mwakira ibitaramo hanyuma mugatangaza yuko mugomba gusubiza amafaranga n'ubushinzwe cyangwa ikindi nagerageje gusura imbuga nkoranyambaga cyangwa platform z'abahanzi kuki bamwe na bamwe batari gupostinga igikorwa cyanyu ngo mugihe agaciro kuko bamwe bari no kuvuga ko bibutswe nka wa mugani w'abahanzi bavuze ngo bikaba n'abandi kuki mudapostinga bamwe na bamwe ariko twabireba. So namwe mushiremo imbaraga kuko iki ni ikintu mwaharaniye kandi ku bantu benshi bishimiye ko abahanzi nyarwanda baririmba mu gitaramo bonyine nta wundi baturutse hanze. Murakoze. Okay.
tugere vuba bro. Mwakoze kandi nshimira abindi twari simura digitalist kandi nshimira kubona muri rusange kuri initiative bagize yo kongera kugarura abahanzi mu Rwanda mu gitaramo cy'abashoro nyine benshi yari natumye abashyikirizwa kera muri Guma Guma cyane kuko abashyikirizwa bagize ibintu birarenze kuba ari imbere igihe Guma Guma zigera muri enye cyangwa eshatu n'igice y'abamubagize dukomeze na ikibazo kimwe kirajyana kuri ingabo wicaye iruhande rwa Guma Guma ariko wenda iyo wicaye kuri Guma Guma nini bimera gute kuba bivuze ko nawe muri jenoside wagira twafananye bimeze gute kuba wicaranye n'umuntu wakora indirimbo ze umunsi ukaba mugiye musangiye byanze y'abantu kumva ibintu byanze kimwezo cyawe undi muntu utaheruka mu gitaramo ni batwaye Guma z'ibanze tumaheruka kera niba nibeshye ni nko muri konseri ya Uramutse so bimeze gute kuvuga bitewe utandukanye n'abageni bashyashya Okay, uwanyuma hariya muri iki gihande. So turibuka harimo ikibazo cya Loic, ikibazo cya Yoje Loic, Bike, ubaza na Bobo n'abahanzi muri rusange. Okay. Murakoze Freddy Musoni kubera Face Live. Ikibazo cyanjye cya mbere kirajya kuri Bobo. Iyo uteguye igitaramo ufite target ya fan base runaka kuvuga ati 5,000 wenda bashaka niboneka show yabaye nziza. Mbonyi yaba yaratumye uhindura imitekerereze ku bafana uteganya muri East African Party kuri issue. Ndavuga kuba yarujuje arena byatumye utekereza ko n'abahanzi batumiye ubu ngubu kuri issue bafite ubushobozi bwo kuyuzuza cyangwa wenda hari target wari ufite itari buhinduke. Ikibazo kindi kirajya kuri Bruce Melody ukubutse i Bugande muri Kampala mu kiganiro wagiranye na TV NBS ubajijwe impamvu abahanzi b'abanyarwanda mudakorana korabo barabasubiza uti turazikorana by'umwihariko nka ba Riderman. Ubwo urumva ko izina Riderman niyo batari barizi bararimenye. Utekereza iki gukorana korabo n'abahanzi batoya New Generation kuko nyuma y'imyaka 5 cyangwa 6 hariya wari uri wenda bikunze twahabona ukaba cyangwa Airways bidushobokeye. Utekereza iki gukorana korabo n'abahanzi bakizamuka cyane kandi ikibazo cy'abahanzi bakuru umufunga cyangwa n'abadodo yegeze. Ikindi kibazo kiri kuri King James, Riderman, Bruce Melody na Patron muri abahanzi bakoze muri East African Party sima abanyamahanga. Muzi ubwo buryohe bikanavugwa ko abanyamahanga ahanini batuma amatike agurwa ngo wenda abo muri competition baranyurusha, ariko mufite ikihe cyizere muhereza umubwira muti nubwo twakoranye n'aba bantu ba Joboy baje ba runaka baje ariko natwe ubwo mwatwizereyemo birashoboka, icyizere muhereza gushaka amatike ari bugurwe muragikorera. Okay, reka dutangirire kuri Loic ku kibazo cya Jihad. Bakibuka. Thanks Jihad. Wabajije ngo ni iyihe mpamvu ku mbuga zacu cyangwa dusore statement ngo dukora ku ngingo ijyanye n'abantu baguze amatike barimo gusubiza amafaranga. Nk'abantu bakiri ikirori urebye abaguze amatike ni bake batekereza wenda kujya kubaza ticket cyangwa babaze
umupromota ariko ndumva n'abajya kubaza abahanzi icyo bakora baratwandikira bakatubwira twebwe. So rero iyo umupromota amaze gusohora ya statement tugejeje atubwira ati icyo bintu ndagisubitse, natwe hari abantu batubajije amakuru y'icyo kintu uko amatike bizagenda, so muri statement dusohora nabo tugomba kubasubiza. Ni uburyo kugira ngo dufashe communication ihite neza, ku buryo umuntu atazajya kujya guhamagara ticket abazajya kubaza wenda umupromota no kwishyira byose hamwe, ku buryo ushaka amakuru ayasanga ahantu hamwe. Ariko ntabwo ariko tubishinzwe, ticket ikora ibyayo, natwe tugakora ibyacu, n'umupromota agakora ibyabyo. Joseph byadebaje kuri gender, impamvu abakobwa ari babiri gusa. Uko tugenda dutegura ibitaramo, hari n'ikindi tuvuyemo cyarimo bwiza, hari n'iki ngiki kirimo aba, hari n'ikindi kizaza. Tugenda tureba buri gitaramo uko bigomba kugenda, ariko bategereza tukareba no mu kizakurikiraho niba ndi bazitabira, ariko bitewe cyane cyane n'ukuntu umuhanzi aba yarakoze ibikorwa bye. Umva waje mu cy'ubushize ntiharaca ibyumweru bitatu, harimo n'abandi n'ubundi hazazamo abandi. Ni ukugenda tubikora dusa nk'abasaranganya ukuntu, ariko bitewe n'ibikorwa byawe cyangwa n'ukuntu byegeranye ibitaramo, ko ntabwo bahurira mu gitaramo kimwe ari batanu icyarimwe ngo haze n'ikindi gutyo gutyo. Hari icyo warubaje kindi ko abanzi badapostinga. Okay, icyo ngicyo ni icyabo, ngo babyumvishije bajye bapostinga, wa mugani wawe niba bajya bapostinga nibyo kabisa, mujye mupostinga guys. Ubwo ni ku cya jihadi. Hari undi wari wabajije? Hari undi wabajije, hari icyo wabajije EAP, hari icyo yabajije. Hari icyo yabajije target y'amatike, cyangwa niba igitaramo cya Zira Mbonyi gituma dutekereza ku byo twatekerezaga. Ntabwo dutekereza ibitandukanye n'ibyo twatekerezaga, ko ni ibitaramo bitandukanye, ni ibitaramo bifite public zitandukanye, ni ibitaramo biteguye mu buryo butandukanye. Ntacyo byaduhinduye mu mitwe yacu. Uko turi gutegura niko twakomeje gutegura, twizera ko bizagenda neza. Murakoze. Wabashije kugira ngo bite boss Nelgabo, right? Nelgabo. Murakoze. Kucyo kuba ndi kuri stage imwe n'abahanzi bakuru Bruce Melody na Platini na Riderman, ni ibintu nishimira cyane, ni ibintu nk'agaciro kumva kuva kuri level yo kuba perform wenterprete indirimbo z'umuntu ku ishuri, ujya kumufana muri Guma Guma bikarangira muri kuri stage imwe cyangwa mukanakorana. Ndanabashimira ko bose dufite indirimbo, ni ibintu nk'agaciro cyane. Ndabashimira cyane. Okay, Bruce Kigampala. Hari yavuze ko navuze Riderman. Ntabwo dukora collab, ariko babwira ko twikora mbona n'abahanzi bakizamuka. Ndibaza ko nkorana nabo n'ikimenyimenyi na Neri yicaye iruhande, twarakoranye n'abandi bitaraza, turi inshuti, turahura. Uko nyine ukuntu indirimbo zimeze, iyo muhuje murayikora. Ntabwo ndi bubasane bifunga ku buryo nakwanga gukorana indirimbo n'umuntu. Ahubwo ariko nta n'ikindegekera gukorana indirimbo n'umuntu ntabishaka. Uvuga ngo harimo n'akantu k'uburenganzira bwanjye, ntimukibagirwe. Ahubwo ndashaka gushimira abahanzi bakuru bose bari hano, ko cyane cyane King James yima nk'ingoma, bagahita yarazima. Ndabashimira ko bakomeza bagakora. Ntabwo ari ikintu cyoroshye, ko nk'uko Nela bivuze, nanjye nabaye umufana wa King James igihe kirekire, ariko nonaha turacyari kumwe, turi gukora. Muri kumva abantu bazaza ukuntu bazarya show y'ibihe byose. Njye nafata iki gitaramo nk'igitaramo kirimo ingeri zose z'abahanzi. Murakoze. Hari ndumva birangiye ibyo babajije.
nta gisigaye. So reka tujye hano kugira ngo bigende neza. 1 2 3 4 5 duhereye kuri uriya muvandimwe ufite microphone turahita dusoza conference yacu. Murakoze. Nitwa Miguel, umunyamakuru wa Legacy. Nishimiye kubona EAP yateguye iki gitaramo, ariko hari igitekerezo nshaka gutanga ku bahanzi no kuri EAP mu buryo bwa business music. Hari ukuntu haba event igahuza abantu gutya kuri pano kugira ngo mukore ko n'abahanzi bicaye. Ni ibintu byikoze. Hari uburyo abahanzi bakuru bari hagati begeranye, hari n'uburyo n'abahanzi bakizamuka nabo bagiye baje ku ruhande kugira ngo mwafatane amaboko, ahubwo mu buryo wenda ntekereza bwaba bwiza, usibye kuba twabona performance ku munsi wenda usoza umwaka, hakabaho nka gutangira umwaka bito, habaho nka all star. Niba wenda tugukurikira Mitsingi yaje kwamamaza gutya mu gitaramo, ntabwo yakangwa gutanga 100,000 ku ndirimbo ihesha abahanzi nk'aba ngaba by'idolari, bagakora indirimbo ibahuza mwese mukanayikoramo n'akazi kabinjiriza no kuba mwayishyuza ku maplatform atandukanye, abanyamakuru bandi bakayipushinga, abahanzi platform zabo bakayipushinga, ibyo tujya tubona ku wundi mwaka byibuza dufite indirimbo ifite nka miliyoni 100 views kubera ko ihuriweho n'abantu batandukanye. Barakoze. Alright, so rero ikindi kiba dukurikizeho nawe bora turabanziriza hano, siko twavuze se reka tubanzirize hano. Murakoze. Nitwa Steven Murakoze, mfite ibibazo bitatu, kimwe kuri Bobo n'ibibazo biri kuhagarariye BK Arena. Hari ikibazo bakomeje kubaza bageza ngo wo muri The Choice arakibaje, ariko ntabwo Bobo agifashe cyangwa se ntabwo tunyuzwe mu by'ukuri. Recently mwagize igitaramo cyiza, ngira ngo nimugoroba ubwo twavugana mbikubwiye, ariko ntutekereza ko bishobora kuba ni one way or another challenge kuri iki kigiye kuza, kubera ko mu buzima busanzwe muri business umuntu ahora expectinga gukora ibirenze biri hejuru, ubwo uraza kutusubiza kuri icyo ngicyo. Ikindi ngira ngo ni gushimira imyaka irenga 14 gufata amafaranga ukayashora muri industry nk'uko abahanzi bagushimira. Ndatekereza ko n'itangazamakuru muri rusange naryo rigomba kugushimira. We always respect. Ubwo uraza kudusubiza kuri icyo ngicyo nabajije. Ngarutse kuri BK Arena, mbere y'uko mbaza cyo wanyibutsa amazina hagiye twanga izina niba ni ibibazo bibiri. Kimwe cyo kimaze n'igihe, ngira ngo kubera ko abantu batarakivugaho mushaka kuba mutarakibona ikibazo ibijyanye n'imyinjirize muri BK Arena, siritu muri parking. Ntekereza ko niba ari umuntu ugomba kuba accountable ku bijyanye n'ikibazo cy'imyinjirize y'imodoka muri parking, umugoneza ashobora kuba accountable kuri iki kintu, ariko na BK Arena igomba kugira icyo kigiraho. Habaho ikibazo mu by'ukuri cyo kwimana imyanya y'amamodoka parking, kandi wajyamo imbere ugasanga imyanya iracyarimo. Biba byagenze gute mu by'ukuri? Espace iri limite ku bijyanye na parking ya BK Arena bimera gute? Recently byarabaye, njyewe personally nabyadressinze no kuri Twitter, ukoresha social media zanyu yarashije, ariko nabwo hari ukuntu nagusubira ukabona ntabwo yumvishe ikibazo neza, turagira ngo ucyadressinge utubwire. Icya kabiri, igitaramo kigiye kuba ejo cya East African Party kizaba ku munsi wa mbere wo kuri Bonane. Twebwe turabakuri tuzaba twaraye muri Zion rizabera, abo tuzaba twaraye dusenze muza stage. Izo event ebyiri zitandukanye mu buryo bw'ama content. How are you going to manage this? Thank you. Kamere gusa nyuma ku bijyanye no kumanaging stage, uko tuzakora switch over hajyamo iyi speech, ntabwo ikibazo nyine cyari kuba cyiza iyo kigenda kuri ariko ukuntu mwabivuze ibi bintu bimaze n'igihe kinini cyane, so afite experience. Iyo yaje akatubwira ati hari event imeze gutya izabanziriza, bakaba baravuganye hagati yabo amenye icyo kirori, maze akatwibaza ko bifite ibikorwa, hari iyo experience afite n'icyizere aje kumufite, kandi amaze kubikora inshuro nyinshi ndabona ko bishoboka. So nta kibazo kabisa tuzazamo Zion ibamo, hajyamo wawe na byiza cyane, muzadushyiramo umwuka mwiza, bituma ndumva icyo kintu kizagenda neza cyane. Ikibazo cya mbere abajije cya parikingi, dufite parikingi iririmbye, hanyuma uko mbere wenda subiye inyuma gato ko byagendaga mbere ko atangira kubaka ku mahoro bajya bakoresha iriya parikingi, hanyuma mu buryo nabo bwo gukomeza gushakisha kuba
ko abantu bose bafite amamodoka babona baparika tujye tuvugana control technique ibisohoka bikajyayo ariko at the end of the day imodoka nziza ziba nyinshi bakabura aho abantu baparika iyo myanya nawe uvuze ngo winjiramo ugasanga iba nta muntu baparikamo hamwe n'ikirago baba bagiteguye abashyitsi barindiriye baza kuza batinda buriya uzarebe uze nka nyuma y'amasaha igihe cyashyushye zirazuzuye ni ukuvuga ko bitewe n'ukuntu ticket category ziba zarabaye n'ama-invitation abashyitsi mwene aba yatumiye hari imyanya igomba kubabikira urumva ari ibintu byumvikana n'ahantu hose baba byariko kwiga icyo gutanga ku cyambere babajije cyo kuvuga ku gitaramo iki ngiki turi gutegura n'icya Israel Mbonyi. Buri gitaramo cyateguwe gifite expectation yacyo. Kuri Mbonyi hari uko twabiganiraga, hari uko byanagenze, hari n'iki ngiki, hari uko nacyo twagiteguye turimo kugitekereza. Ntabwo tugendera kuri pressure ya show ya Mbonyi ngo yaruzuye rwose bizagenda gute. Ntabwo turi kugendera ngo it's a must ku big arena yuzura. Ni yuzura it's okay, nitanuzura it's okay, kuko icyambere kiri muri event igitaramo cy'abahanzi b'abanyarwanda, igitaramo kiri mu muziki wacu, igitaramo kizaba kirimo ibyishimo bitandukanye. Kuzura ntabwo ariyo purpose ngo tugiye kuza big arena ngo isendere ngo abantu nibiba it's fine, kuko ushobora gutegura hakavuka n'ikindi kintu uwo munsi gitunguranye gituma na event inahagarara, cyangwa mwanakora event hakaba imvura nyinshi mu masaha yo kuza. Hari byinshi cyane bituma event yagira ikibazo, ariko turifuza ko byagenda neza. Nta pressure turiho, uko bizagenda niko tuzabyakira. Icyambere ni uko umuziki w'uwo munsi azaba ari umuziki twumva twese buri munsi mu buzima bwacu bwa buri munsi. Ku cyo warubajije cya event iri kuri 31 ni ku itariki ya mbere twagize ibiganiro n'ikimenyimenyi. Uyu munsi nibwo sound check iri bube za gutangira y'abazakora ku itariki ya mbere, kugira ngo duhe umwanya Zion Temple nayo, kuko ifitemo veye yayo kugera hafi mu gitondo. Ubu twebwe tugiye gukoresha uyu munsi neza kugira ngo dutegure dufite mixer ziri digital, bivuga ngo ibyo dukora turabisevinga, niba bagaruka ku itariki ya mbere basangemo umuziki wabo uko bacuranze. Urumva ni ibintu byo gutegura, n'abandi ejo bajyemo bakore sound check zabo, bakore practice zabo, nabo kuri 31 bakore. No mu ba sound engineers dufite aba 31 nabo ku itariki ya mbere. Byose birateguye kugira ngo tubashe guhana umwanya, nta kigoye kiri muri izo event zombi. Murakoze. Murakoze. Nitwa Sanzabera Jean Paul, abenshi banzi nka Sharbi. Gugu ndashaka gushimira imyaka 14 yose umaze gutegura bino bintu. N'urugendo twakoranye cyane tugendana, n'urugendo tumaranye muri rwose 14 nta n'umusegundi. Ikibazo cyane nashaka kukubaza ngo wagendeye kuki uhitamo gutegura East African Party ukavanga old generation n'abasaza nk'abandi nabo twagendanye nka 12 hamwe na new generation nayo tugiye kumarana nk'imyaka itari munsi y'itanu cyangwa itandatu. Wagendeye ku cya kabiri kirajya kuri Ariel Ways na Sam. Nimwe bakobwa barimo baragaragara muri iki gitaramo. Ese murateganya iki gihambaye kurusha muzereka abakunzi banyu kurusha bakuru banyu bababanjirije kugeza ino saha? Harimo bamwe batakiri mu muziki, abandi basigaye bawukora nka hobby cyangwa nka business. Mwebwe babiri ni iki kintu mwumva muhishiye abakunzi banyu mukunze kugaragariza impano yanyu? Murakoze. Murakoze. Sinzi ikintu nakora kugira ngo ndushe bakuru banjye bambanjirije, kuko naho ngeze aha ngaha ndumva ntarakora n'10% y'ibyo bakoze, ariko icyo numva nakora ubundi umuntu atarakora ni ukuba njyewe.
kubera ko nta wundi muntu umeze nkanjye kuri mushu cyangwa no muri no karere so byumva bigena ways. Jewe, I'm very happy nko nabivuze. Very happy ko timu yose tubigenze gute ko tugiye kubinjira gutya mu byumba gute abari ibitekerezo byacu twese ko abari timu duhana ibitekerezo ntabwo ari ibitekerezo byanjye gusa no muri timu nkuko nanjye ni mu bahanzi bakuru ba kera no muri kampani harimo abana nk'abagabo baba bakubwira batari ko si ibintu byanyu ibyacu urumva rero abarimo amaraso make no muri kampani mugenda muhana ibitekerezo bagusaba ibyabo nawe mwumvisha ibyabo mukaza guhuza hakabamo ikintu n'iki ngiki. Murakoze. Nitwa Joshua Murere inyarwanda.com Kamunge muri yashambuki maze imyaka 14 gusa n'itangazamakuru nshimira ubu ubw'igitekerezo yazanye cyo guhuriza abahanzi nyarwanda n'umuziki nyarwanda muri rusange igitaramo kimwe saba abahanzi by'umwihariko igitaramo cya Joboy ntabwo ku ruhande rwacu cyangwa se rw'ababireba cyagenze neza by'umwihariko ariko cyari kirimo abahanzi bakomeye nka Abadukurikira Melody Joboy yageze ku rubyiniro abantu batangira gutaha byumvikane ko abahanzi nyarwanda bo bari baje kureba rero ikintu nasaba abahanzi nyarwanda nuko mwashiramo imbaraga kugira ngo na Bubu wateguye iki gitaramo kizabashe gushimisha abantu ndetse n'iriyane n'ay'inzuri ni umukoro kuri mwebwe ni umukoro kuri twebwe twese dufatanyije kugira ngo twemeze ko umuziki nyarwanda hari intambwe umaze gutera kuko hari aho ubona ko gupostinga byarangiye cyangwa se kongera gupostinga agiye mu gitaramo urumva ari ikibazo so rero icyo kintu nkagishyiraho imbaraga buri wese akavuga nubwo ariko wenda umuntu aba atazi ariko iki gitaramo nkeneye kubona arena yuzuye nkanjye nk'umuhanzi nyarwanda icyo ni igitekerezo hanyuma ndabaza kuri Afrique New Generation ni ubwa mbere ugiye kugaragara kuri stage ya EAP ubwa mbere ariko ese kuri wowe nka Afrique nyuma y'igihe experience yawe iraba igihe muri iki gitaramo hanyuma King James nawe aheruka mu gitaramo cya professionalism ariko na mbere yaho nta kindi gitaramo yari akagaragaramo hari abantu hari byavugaga ngo ni ubukwe abavuga ko agiye kujya mu gitaramo yarakoze ubukwe ese King James ni iki watubwira wese ubukwe bwarabaye batubwiraho kugira ngo n'abantu kuko aragira ngo niba ukoresha social media nuko hanze utazibaho cyane ariko hari amafoto yawe acicikana bafuhegerageje n'abakobwa ukagira ngo koko nibyo wenda watubwira nko muri makeya ikindi ni ugushimira EF muri rusange kubw'iki gitaramo kandi ndizera ko kizagenda neza murakoze. Yes, murakoze nitwa Nyawe yewe muri rusange ndashimira mu gushimira East Africa Promoter muri rusange nabashimira ubwo ushize twakoranaga press conference ibintu narabisabye n'abandi barabisabye muri rusange ariko dusanga dufite amaboko
ibitekerezo kandi bitwereka line-up ni byiza cyane. Imana ikumugisha. Reka nshimire Afrique, nshimire Ukama, Ways, batiriwe warwanya intambara. Guhangana n'abo basore n'abo bakobwa muri ino generasiyo ni ibintu bitoroshye. Bafite imbaraga zikomeye nyinshi cyane kabisa. Yes, warakoze cyane. Reka nshimire Bruce Melody kuba warabakinze bamwe mu bantu muri Guma Guma. Uyu munsi ukaba muri hano harimo abari kuvuga ati ndashaka kuba nijanye na Bruce Melody cyangwa se ahangaha byiza cyane. Reka dushimire n'abo benshi ariko ngiye muri rusange ndashimira n'abanyamakuru babigiramo uruhare badahari cyangwa se tudahari. Ntekereza ko muri bimwe abahanzi bifuza kugeraho cyangwa se n'abashoramari muri rusange batageraho. Guys, muri abantu b'abagabo ngenda bashimira muri rusange. Reka nshimire Ngabo, nshimire NIYO BOSCO, nshimire Sano n'abashimire muri rusange n'abamanager bose babanaje kabisa. Twizera ko mu cyumweru muzaduha show kandi turaje muri intege. Aba bantu baturuka muri za Tanzania na za Nigeria wabibose. So kugira ngo ugendereze dusigaje abantu batatu, umwe, babiri, batatu, bane nibo dusigaje, ariko reka tubanze dusubize ibibazo kugira ngo batagira ibibazo bimwe na bimwe byagendera. Hari ibibazo bari babajije babiterekana, hari ibibazo bari babajije. Ikibazo cyangwa cyari igitekerezo nta kibazo. Sawa, reka tugere hano gutya. King James ariko yamubajije. ibijyanye n'ubukwe byo ntabyo nakoze, ni amafoto no kohereza. Hari icyo ntarasubiza bari baniganye ijambo. So nyewe ndashimira icyambere, ndashimira nabivuze, ndashimira kuko kuba yagira icyizere nanjye nkaba ndi umwe mu bazapafuminga bari bagiye kuri stage kampani. Ikindi kintu yambaje experience ya mbere nuko nanjye ngiye kurya ku mafaranga ya bubu kandi ntabwo nzarekera, nakomeza kugira icyizere kuko nzakomeza gukora. So abantu bacu bakoze umuziki nyarwanda, abantu bakizamuka all generation, mwese muzaze. It's all about show time, gutangira umwaka muri vibe twirira gatunda. Akoze cyane bitwa Instagram. Bigaragaza ko ari umuhanzi wundi ariko yateguye inzoga ariko performance yiwe indirimbo kubazinizani dushyize kuri show ya Jokori ya performance imwe mu ndirimbo akora ko n'abandi bahanzi azikora wenyine nkangiza Kagame n'izindi korabo. Ese kuri no show uvuga iki ko wafata indirimbo ugahamagara wa muhanzi mwayikoranye akaba nawe yazitegura amahirwe yo kwigaragaza, dore ko hari ababona stage ku mateleviziyo nkabanza Kagame n'abandi ukaba wamuremera, biba ari umusanzu umuhaye kuko iriya stage ari stage yamuha amasoko yanyu. Na stage yawe icyo ngiye navugaho, ushize wakoranaga cyane na bande kurusha gukorana cyane n'abahanzi n'abafana bawe, icyo wakosora utaha ibyo ni ngombwa mu stage zawe. Yewe nabonye yari nziza cyane ariko uzakosore komunikasiyo yawe n'abafana. Ubushize wakoranaga cyane n'abagucurangira kurushaho ku buryo ugomba, hariya abantu babiciyemo batareba buri kantu kose ariko ugendera tutareba, uzakosore uburyo ukominikana n'abafana. Ibindi byo byo nabonye usigaye w'igitangaza, umuhanzi mukuru cyane. Ariko ikibazo wa hiti afite hiti indirimbo mu kwezi ese iriya ndirimbo bimwe na story y'umufasha wawe hari aho bihuriye? Iyo umwishyuza ikizayumva ko byafite ibisanzwe kuko kubwira niba hari aho bihuriye cyangwa se yakorana muri rusange
mbaze ubu dore turimo turasoma inkuru ngo yujuje arena, ntabwo tuzi exactement imibare ifatika yari muri arena kuko batubwiye ko hari imyanya ipfutse iri inyuma ya stage n'ahandi haba hafite amashitingi, ndetse harimo abantu bangahe ko kugeza ubu kano kanya ntabwo tuzi abantu bari bari muri arena, kandi batubwiye ko itajya yujuje na perezida. Na arena zo kudufasha kumva arena yakuzura yuzuye ryari, hajyamo abafana bangana kugira ngo tuzi ko yuzuye, niba hari imyanya igomba kuba iyubaka cyangwa se igiye. Ku kibazo cyanjye gisa nk'aho cyane nagira ngo mbaze kuri iyi ubu amatike ari online, turacyafite 1.5 y'abantu bakoresha internet mu Rwanda, miliyoni n'igice, ni nk'abantu nka 13% kuri internet n'amasmartphone bake cyane, ni abantu nyarwanda na mu Kinyarwanda, ariko internet mu Rwanda cyari hasi cyane. Bimwe mu byagufashe gusoma inoti kwambona inama amatike yacurujwe mu nsengero n'ahandi n'amafisi kwa video, ubu turi kwa kane amatike utekereza kuyajyana mu tubari n'ahantu hora mu magare n'ahandi buryo ni mu itariki ya mbere. Abandi bahanzi barakunzwe cyane, bari mu miliyoni y'ufana ibonetse, hari ahakuza n'akazi kakavuka n'ubundi studio. Utekereza iki kwavana online aya matiketi akajyana akaba hadi, kuko mu Rwanda internet irahenda cyane kandi kuko n'abantu bake kwishyura imana. Abatike bazakora ni bande, aba MC ni bande? Murakoze umwanya w'umuntu. uretse kugira ngo ibibazo bigende neza tundi tubabuje kugira ngo bigende Bruce Melody na EIP nayo reka tubisubize hamwe dusigarane hamwe muri batatu kugira ngo bigende neza. kuko amatike bacururiza hanze turi kubitekereza, ubwo turaza kureba niba biri bukorwe, ko nabyo hari process bicamo kugira ngo izo tike zibashe kuba n'iza Big Arena, zibashe gukorana neza. Ni ikintu tuza kureba ku bijyanye no kuzuza Big Arena, hajyamo abantu bangahe, iyo yuzuye biterwa na setup iba yabaye ukuntu biteye. Bari basobanuye ntabwo bakwicaza abantu inyuma ya stage ngo babashe kuhajya, ariko ubundi bose bitinze ko bajya mu 7,508 kubera hazamo na catwalk ya stage n'ahantu abantu bagomba kwicara na distance yo kuva kuri stage n'ahantu umuntu ari kwicara atararamye gutya. Bishobora guhinduka, ufashe stage ikajyamo hagati mu kibuga hajyamo 10,000 yose ifunguye, igiye ku ruhande hajyamo 2,508. hari ukuntu wayisetinga iri kureba muri CIP muri za ntebe za pira akajyamo 6. Urumva kuzura kwayo bivana na setup uko iteye, ni imibare igenda itandukanye. Hari ikindi babajije kuri setup byari muri 2,508. Bonaga muri the final report ariko byari muri range kubera setup uko yari imeze. Bose kurenga hari amafoto n'ibyo mufotora ameze gutya, ayo mafoto turayazi yerekana ashobora kuzana abantu 1,000 ugashyira 5,000 mu ifoto. hari igihe tunakubitwa tukagira vide kumukatubabara mu buhahiri, byose turabizi. Amafoto arafotorwa, tuvuga amafotorwa ku buryo bugiye butandukanye, agatanga icyo umuntu ashaka. Murakoze. From the cross na BK. ababyeyi n'abayobozi muraza kubamenya kuri uyu mugoroba, hari amaposita bari gusohoka. yaravuze ku byo kuririmbana n'abandi bafungana n'abandi bahanzi, ibyo bisanzwe. nsanzwe mbikora. urugero natanga ni muri concert twakoze umwaka ushize ya 10 years, nabonyemo Amajide Black, DJ Pius, Riderman na Keniso, abo twagiye dukorana. Ubu rero biri amahire ko hari abahanzi twicaranye hano twagiye dukorana indirimbo, ibyo biratanga amahirwe menshi ko dushobora kuziririmbana.
no Mr. Kagame uvuze ni ukumuganiriza buriya buri muntu agira gahunda ze kandi tukwiye kubyubaha yaboneka tukabikora gusa icyo dutekereza no gutanga concert nziza no kubigira byiza hanyuma kariya kantu navuze urebye mu katakureba nako turaza kukareba murakoze indirimbo n'urukundo sinaririmbira abandi ngewe bisi ngo nanjye ndi muri abo ikibazo kigiye mu magambo yasubije nakubajije arena kugira ngo ibe kapasite yo kubikubwiye ni ibihumbi 10 kuri setup tuvuge ya match ya basket ibihumbi 10 hanyuma yo ari concert ya setup tuvuge ya kubiri ariko ari event ya sport ni host kuri target bari kubaza urategura twavuze tubonye abantu babiri tubonye bitanu tubonye umunani it's okay twebwe muri iyi concert nabivuze kuzuza ngo nibitaba ngo dufite impungenge nta mpungenge dufite na gatoya niyo nabyandi huzuye icyo hatuzuye icyo dushaka no gutangira event izajya iba ingarukamwaka tukaba tuzi ko umwaka nurangira abahanzi ku bikorwa byabo umuziki wabo abafatanyabikorwa bakumva concept ubu ni concept nshyashya turi kubaka irahuriranye nuko habaye imbonyi irahuriranye nuko hari abahanzi tugiye kubitangirana ariko ni concept nshya dushaka n'abafatanyabikorwa hari ijambo mukunda kuvuga ngo amafaranga menshi tuyaha abanyamahanga uyu munsi mwanakibaje noneho mwatuje Imana ishimwe bameze amafaranga muzaba abanyarwanda ngana ko mu myaka iri imbere yaba ari one of biggest concert iha umunyarwanda amafaranga menshi gusoza umwaka ni icyifuzo ariko rero ni concept tucyubaka n'abafatanyabikorwa ntabwo n'ahangaha turi kureba ngo niyatuzura ngo bizaduca intege oya nta ntege tuzacika ariko tugiye gupushinga dufatanye hamwe mwese kugira ngo nyine urukundo rw'umuziki wacu rugaragara sibyo ariko nta mibare turi kugenderaho yo kuvuga ngo kuko ni ikintu gishya turi kubaka kandi iyo wubaka ikintu ntabwo uhita ugira expectation iri hejuru cyane ni urugendo rwo dutangiye rushyashya murakoze okay dusigaje umwe babiri batatu kuko abajije abandi batabaza bro urifuza ibikoresho byiza cyane by'ikoranabuhanga kandi byuje ubuziranenge gana Active Technology Company Limited cyangwa se ATC dore ko hano bagufitiye imashini z'ubwoko bwose desktop na laptop Cisco switch ndetse na Cisco routers z'ubwoko bwose amaserveri amaprinter amaprojecteri network cables wireless adapter amayekuteri meza cyane RAM za mashine zose n'ibindi byinshi bitandukanye muri ATC kandi banagusanira ibikoresho byose byawe byangiritse maze bikongera bikaba bishya akarusho noneho uguze byinshi bayimugereza habijyanye na installation igakorwa ku buntu Active Technology Company Limited baherereye mu mujyi rwagati ku muhanda w'amabuye uri imbere y'inkuru nziza munsi ya La Poche Hotel